njashima imana kuko nize amategeko ingirira ubuntu ndayiga muri kaminuza y'iwacu hano ndayiminuza muri kaminuza y'uburayi bituma ndushaho gusobanukirwa ibanga ry'ijambo ry'imana hari ijambo ry'imana pawulo yanditse aravuga ngo urwandiko rwaturegaga n'imihango yose ngo byose ngo kristo yabijyanye ku musaraba pawulo yari umunyamategeko nkanjye kuko urwandiko rwaturegaga urwandiko rwaturegaga we call it a judgment copy ni umwanzuro w'urukiko kandi iyo umwanzuro w'urukiko wamaze gusohoka baravuga ngo ni res judicata bisobanura ngo bihinduke itegeko niba bavuze ngo uyu munsi bakumanike you have no choice byahindutse itegeko barakumanika pawulo aravuga ngo haleluya aravuga ngo urwandiko rwaturegaga n'imihango yose ngo kristo ayizamukana ku musaraba akuraho urubanza kandi akuraho the judgment kugira ngo nyamara baduhabwe agakiza haleluya yamaswa zishaka